Hello, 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 bakunzi banjye, bakunzi ba Sine TV Show, ndabaramukije. Ubusa umeze neza? Nanjye meze neza cyane nk'ibisanzwe. Nanjye ndimo ndabifuza cyangwa se ndimo ndababaza niba mumeze neza. Abatameze neza, Imana iborohereze. Abameze neza, mukomereze aho ngaho. Speed niyo ngiyo, mushaka mwanayongera, ntacyo bitwaye, kuko Uwiteka iyo yarinze umuntu amuha byose. Rero nongeye kugaruka kuri kamera uyu munsi. Noneho nje ndi undi muntu udasanzwe, nje guteka, ariko nk'ukuntu kera iwacu twatekaga, ukuntu mama kera yajyaga ateka. Muze rero dufatanye duteke ibiryo byo mu cyaro. Mama najyaga mubona igihe cyose atetse, nta bintu by'i Kigali, nta kingo ngo udusikoronyonyo, ngo sinzi, ngo twa turmeric, ngo sinzi. Niyo waba udafite inyanya mu cyaro si urya. Cyane. Nanjye rero niyo mpamvu uyu munsi naje guteka nk'abantu bo mu cyaro kandi badafite inyanya, bafite cyokora sauce tomate yo ngiyo, ariko bafite ubunyobwa, bafite amavuta, bafite umunyu, bafite karoti, bafite inyanya, sorry, bafite igitunguru, bafite na poivron. Rero ngewe ntabwo natetse bya bindi by'abantu b'abasirimu nyine. Natangiye no gusa igitoki, si ngiki se, ngiki rwose igitoki cyanjye natangiye nkitogosa nk'ibisanzwe, kugira ngo murabibone neza neza ko natetse nk'abanyacyaro. Ubu tuvugana, aho hantu igitoki kiri gutogota, tugiye gushyiramo ubunyobwa. Ntabwo ngo ndashaka guteka nk'uko iwacu kera twajyaga duteka. Ku bunyobwa bwa 300. Ataninde abantu, umujabo ujya ubivuga. Dore ngubu ubunyobwa rwose. Nanjye ngiye guteka nk'abantu bo mu cyaro. Nta mpamvu yo kubanza ngo ugikarange, oya, wapi. Uyu munsi naje mvuga ngo ndatekera iki abantu banjye bo mu cyaro. Nagira ngo ubanyerekere ubwo bunyobwa nashyizemo, nta nubwo burenze 500, icyo nzi cyo. 500 ntarimo. Sinzi uko murimo murabireba rero. Kankomeze mbereka. Mbereka. Kuri karoti za 200. 200 se buriya yarimo? 100. Nayo ntayo. Kuri poivron y'100, igitunguru cy'100, salisa ya 500, ukarya neza cyane. Murebe ukuntu abantu bo mu cyaro babayeho neza, kandi nta bintu byinshi bagira byo kuza kuvuga ngo birabavuna, birajya. Ndashaka tuze gufatanya turebe ukuntu kino gitoki cyacu kiba kimeze neza. Ndababwira nipfundikirire. Mu cyaro haba akantu ko guhita bakaranga, ntukazi wowe? Ndakazi cyane. Ya, uranangiye kukaranga. Ku muhumuro waho wa saa sita cyangwa se saa 12. Hari ukuntu twajyaga tuva ku ishuri, numva mbese nkumbura mama. Oh. Birumvikana. Kangayo nguko. Aha, hari ukuntu twajya tuva ku ishuri twirukanka. Cyangwa umunyacyaro, ntabwo ndi umusirimu. Agahita avuga ngo ni buryo vuba bitarahura. Iryo ni ryo jwi rya mama njya nibuka. Nkumva hari ukuntu rinkora ku mutima, nkumva ndanamukumbuye. By the way, agume aruhukire mu mahoro. Ariko nyine ubu natetse ukuntu mama yajyaga ateka, tereke neza, nta kintu nahinduyeho, nta na kimwe. Ubu ngiye gukora kwa kuntu yajyaga akaranga. Dore mfashe n'isafuriya, dore ngiyo. Mu cyaro murabizi leta bikarangira, nta bintu byinshi byo kujya kubavuna n'iki. Ahubwo iyo mbimenya nkashaka n'icyungo. Icyungo urakizi? Icyungo ndakizi. Za nkono zo mu cyaro. Tuzagenda tukigure. Hari ahantu iwacu ziba, ndazizi neza. Njya numva ko ngo kiryoshya ibiryo ku kigero cyo hejuru cyane. Cyane cyane, ariko urimo urabireba. Ubu nakubwiye ngo no mu cyaro ibi ngibi bimaze gushya neza, twakwirira. Byatangiye guhumura kweri. Ubu bimaze gutya, nta kindi kintu kirimo, twakwirira. Ariko aho uruzungu rwaziye, ehe. Ngo basigaye bakoresha ngo turmeric, ngo tungurusumu, ngo sinzi ibintu mbese nk'ibyo ngibyo byose barabifata. Rero uyu munsi wari umunsi wanjye wo kwibuka ukuntu mama yajyaga dutekera neza kandi tukarya twishimye, biryoshye, tukamubwira ngo: "Mama, ngo watetse neza." Nanjye rero ndagira ngo mumfashe rwose, munyemerere kubw'ibiryo natetse, nibuka ukuntu mama wanjye yajyaga ntekera, mumbwire ngo nanjye natetse neza. Mujye kuri Sine TV Show rwose, ndabinginze. Noneho ni ubwa mbere njya ninginga, ariko none uno munsi ubwo ndabinginze, mumbwire ngo ubundi mubikora ntabinginze ko muri inshuti zanjye, noneho nshyizeho n'akantu ko kubinginga. Tugiye gukaranga bisanzwe. Yego, ikindi kintu, dukomeza gushimira abakunzi ba Sine TV bakomeje kugenda bakora subscribe, bagasharinga, batibagiwe na like and comment. Muri abantu b'ingirakamaro, abadukurikira muri Amerika, abadukurikira muri Asia, abadukurikira muri Afurika, especially in Kigali, Rwanda. Oh, wow. Muri abantu bakomeye cyane cyane. Ni ab'ingirakamaro mbese, nta nubwo twabona icyo tubitura kubera ko baduha umwanya wabo, kandi buriya ngo umuntu uguhaye umwanya nta kintu ataguha. Nta kintu ataguha. Kuguha umwanya égale ko yaguhaye byose. Of course. Ndabashimiye rero ko mumpa byose. Kubera umwanya wanyu mumpa, mpita mbabonamo ko mwampaye byose. Ndabakunda nanjye. Okay, umuntu uzanyiyambaza ndahari rwose, yewe ndi muzima ahantu hose sha, kereka icyo mutashaka ko mbakorera. Ikibi ni icyagambanira umuntu, ko ntinya umuntu wagambanira undi, ntinya n'uwamuhemukira, kuko ibyo byose nabishobora, sinanabikora, sinanabikugiraho inama. Ariko ikijyanye no guteka, ya, umva ko nkunda guteka, noneho bimbwiye nagutekera byikubye. Reba ariko igitoki cyacu, wow! Cyahumuye pe. Ah, buno bunyobwa bugomba gushya, bugashya koko, ku buryo turakirya tuza kumva ukuntu biba bimeze. Nta bantu bakunda kurya ra ngo bazatubere abashyitsi umunsi umwe. Batebutse, amavuta yacu yacamutse. Ah, Tugiye guhita dushyiramo iki? Dushyiramo karoti. Nitumara gushyiramo karoti, ubwo mbese tugiye kujyana n'ukuntu nagiye mbona mama wanjye ateka. Nta bintu ngo bya tungurusumu, ngo bya turmeric, ngo bya paprika, ngo bya soya sauce. Subiza ibyo uko ari iby'abantu b'i Kigali. Yego, muri make Abantu b'i Kigali mwubahwe. Tugiye guteka gakondo. Gakondo. Ibiryo by'iwacu mu cyaro. Iwacu mu cyaro. Ibyo bintu ngewe nababwiye ko najyaga mbirya sinirariye, mama yajyaga abiteka tukabirya kabakundiyeho. Urumva, dore ngibi gukaranga nicyo bivuze. Tumara gukaranga rwose, duhita dusukamo hariya. Ubu rero ukuntu mu cyaro badateka ibintu bigize gute, bibagoye, ibintu biri aho ngaho byorohereye cyane. Gusa Banyarwanda, Banyarwandakazi, iyi ndyo ntabwo bisobanuye ngo uri i Kigali ntiwayiteka, cyangwa se uri muri Amerika ntiwayiteka, uri muri Aziya ntiwayiteka. Oya, tugomba kuyiteka. Ni indyo nziza cyane. Cyane. Kuko nta birungo byinshi tuba twashyizemo. Ibi ngibi byo mu nganda cyangwa se ahandi hantu hose. Reka, hariho n'abantu badakunda ibirungo. Mubyibuke neza ko hari abantu badakunda ibirungo rwose, aba yumva nyine yakwitekera nk'uko nguko natetse. Aha mpamvu nanza gushyiramo umunyu hano, ushyizemo umunyu mu bunyobwa buhita bucika, ahubwo umunyu ndawushyiramo hano. Hari abantu batari bazi ako kantu, ariko babashe kumenya Iyo ushyize- ngo ni ibiki. Oya, iyo ushyizemo umunyu rwose bihita bikora iki? Bicika vuba vuba, nta n'imikino, ubunyobwa buhita buhinduka. Niyo mpamvu Sine TV iba iri hano ikabategurira indyo zimwe na zimwe zigiye zitandukanye, kugira ngo tugende twongera ubumenyi ni gute twateka. Ubunyobwa kandi ntibube amazi, ntibucike nyine, kugira ngo bugume bumeze neza. Ese we, urakoze. Okay. Kino kiyiko cyawe nagira ngo nkureho umunyu. Hari ikiganiro njya gukora, ntekesha ikiyiko kikajya giharura isafuriya. Mboneraho nshimire n'abakunzi banjye bambwiye bati: "Sigaho." Bagenda baguha inyunganizi. Sigaho, uramenye, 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 uramenye. Niyo mpamvu comment zabo Nazikunze ari kandi nkababwira ngo ingenzi. barakoze, banyeretse ko rwose bandi inyuma, banshyigikiye. Hari inshuti zanjye nyine bagomba kunyereka aho nakoze amafuti nkahahindura. Erega buriya ngo umutwe we ntiwigira inama, ngo wigira inama yo gusara. Kandi baravuga ngo nta muntu wigira. Nta muntu wigira. Ah. Oya, ibyo byo nta muntu wigira, ntawe rwose, nta muntu wigira. Habe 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 habe. Ariko Mana yanjye, nkumbuye kongera kubyumva bitetse mu kanwa kanjye. Urimo urareba? Urabibona cyane, biraryoshye, bifite isura nziza cyane. Ay, ay, ay. Ntakubeshye, njyewe nabirya tutiriwe tunashyiramo ibindi bintu cyangwa se ngo dukarange cyangwa tugire uti. Aho bigeze biragaragara ko biryoshye pe. Biraryoshye ahubwo na cyane. Ibaze rero noneho nitwongeraho bino birungo byacu bitagoye kubona ku isoko. Karoti imwe niyo nakoresheje n'igice cya puwavuro, ubwo ni puwavuro yose, no gushyira igitunguru kimwe cya 50. Ibi bishatse kuvuga iki? Nawe warya neza mu mafaranga make, muri Make, budget ufite make, ku munsi, make rwose. ukabasha guteka kandi ukarya ukumva wishimye. Ugatekana neza yewe. Ikirenze ibyo, ukaba uriye intungamubiri zihagije. Yuzuye kabisa. Ahangaha ndabizi neza ko uriye neza. Bantu munkurikira muri mu ntara, si babyita mu cyaro? Mu cyaro. Kuko njye mbizi tubyita mu cyaro. Sinzi wenda abo i Kigali ushobora gusanga hafite ukundi kuntu babyita, ariko iwacu ni mu cyaro. Abantu rero muturanye nanjye cyangwa se mukomoka aho mvuka, ndabashishikariza gusura Sine TV Show, umukobwa wanyu Cynthia akabereka gakondo y'iwabo cyangwa se y'iwanyu. Simvuze aho mvuka gusa, mvuze nyine abantu muri rusange baba mu cyaro numva ko nyine guteka ari ibintu bihambaye. Oya, nkabanje nyine nogosa ibitoki kumwe nabonaga mama abikora, nza gushyiraho ubunyobwa ngo nabwo buze gushya neza, kuko buri ubunyobwa bugombera gushya, urumva? Ubu ndimo ndinda ndashyira akamamiyo kanjye mu dusoronyonyo twanjye natetse, ndimo ndagenda nshyiramo akamamiyo ngo bitaza gushirira. Ndakanyuzamo neza rwose gake gake mu kugira ngo birebe na kiriya gitoki cyanjye n'ubunyobwa birabishya neza. Nindangiza mbivange, maze mpite mvuga ngo bon appétit, twirire. Ubwo se biragoranye? Hari ikintu gikomeye kirimo? Ikindi kintu wenda navuga kimwe ni uko buri muntu wese uzabasha gukora subscribe kuri Sine TV azagenda abona ibiganiro bitambuka nta na kimwe kivuyemo. Mu by'ukuri, ukoze subscribe kuri Sine TV nta kintu na kimwe waba uhombye, kuko hano turi kwiyungura ubumenyi, turimo turongera ubumenyi y'ukuntu dushobora kuba twateka kandi tugateka ibiryo biryoshye pe, bitaduhenze Neza cyane. mu buzima busanzwe. Nk'uko ubibona, dore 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 dore. Hano mudukurikire, mumbwire ko hari ikindi kintu mugeze mubona kiramo. Ntacyo. Ya sauce tomate yanjye yashyizemo kugira ngo mwabibonye. Nkomeze nyuzemo akamamiyo kugira ngo nayo ishye neza, imere neza rwose. Nindangiza no gufata cya gitoki cyanjye nyivangemo, si Si the food. Si the food mama ajyaga ntekera. Mama, ndagukumbuye pe. Si the food kabisa, urimo urabireba. Erega buriya ikintu kimwe cyo maze kubona, uri umwe mu bantu bafite impano yo guteka kandi bagateka ibiryo biryoshye. Mpamya ko ushobora no kuba ari umurage w'ababyeyi. W'ababyeyi. Umurage uriya mama wanjye, ishuri rya mbere yanyigishije ni iryo. Mbonereho mushimire nubwo atakiriho. Urumva? Mushimire cyane. Icyo gitoki cyerekana ukuntu rwose kimeze neza. Cyerekana ukuntu kimeze neza rwose. Nawe umubwire ubyutse ugasanga. Nk'umushuti wawe mubana cyangwa se na chéri wawe muri rusange, kuko chéri we tutabivuga, ugasanga yagutekeye ako kantu kameze gutya. Reka ngutere story. Mu mezi 4 ashize nigeze kujya hanze, numva nyine ko nshobora ngo kuba ncitse ngo ibitoki, ncitse ibijumba n'imyumbati, ariko natangajwe no kujyayo nkasanga nibyo biryo bifite agaciro. Njyewe ninjiye muri resitora nishyura, urabizi hano i Kigali resitora ushobora kurenza amadolari 5 cyangwa se 7 ni nkeya. Ni nke kabisa. Ariko njye ninjiye muri resitora nsanga batetse ibijumba n'imyumbati, hari n'umuceri n'inyama, ariko kubera ko nari maze iminsi ntarya ibijumba n'imyumbati aba aribyo niyarurira, bankubise fagitire ndababaza, ndavuga ati: "Nariye ibi ngibi nzi ko ari byo bihendutse, sibyo? Nariye ibi ngibi nzi ko ari byo bihendutse." Bampa fagitire y'amadolari 6, urumva ni ikibazo. Uri kumva? Eh. Tekereza. Bisobanuye ngo ibi biryo byacu gakondo bifite agaciro gakomeye cyane mu mubiri. Kanini ahubwo, utagira ngo ni na gakeya. Kanini pe, utagira ngo ni na gakeya. Ababibona baba babitesheje agaciro. Nta kintu kibirimo, mbese ari nk'abandi ngo reka mpfe kurya. Oya, ntabwo ari mpfe kurya rero, oya. Nagira ngo nkwereke neza rero, mbabarire kandi unyerekereze kamera yanjye kuri bano bantu. See the sauce. See the sauce. Ushaka n'ubu ngubu sauce iyi ubona iyi washyiramo n'udushyimbo, ugahita wirira akawunga, sibyo? Ukarisha umuceri, ukarisha même n'ubugari harimo ibishyimbo warya. Ni ibiryo bya kinyarwanda twabiryaga se mu rugo, byabaga bitwaye iki? Rero nagira ngo unyerekereze kamera hano. Igitoki cyacu. Tubereke buryo ki. Wow, see the food, see the Buryo food. Ha, umva ukuntu bihumura. Uretse, uretse. Reza muri ya safuriya bakaranzemo kugira ngo ibyasigayemo. Uzi ukuntu ibyo bintu biryoha? Abantu tubiziranye. N'umwana wawe, umwana wawe wibyariye mu nda, ntabwo wamuha. Abantu tubiziranyeho, muza muri comment mumbwire ukuntu ino safuriya twetaga tuyirukankana. Mukayirwanira. Tukayirwanira. Umwe ati: "Ni iyanjye," Umwe ati, n'undi ati: "Ni iyanjye." Nawe ati: "Ni iyanjye," ariko twese tukanga tugashyiramo iki? Ibiyiko. Ngewe handishije ifork ngeze i Kigali. Ndishije ifork ngeze i Kigali. Ntabwo nababwira ngo ni fourchette. Fourchette zari z'abantu bakuru iwacu, bo babaga bazi see the food. Abantu bambabare bangire muri comment barebe ukuntu umuntu ateka agatoki kari simple cyane. Si igikabyo, njye natangiye iki kiganiro maze kurya, ariko still nawe ndashonje pe, ndashonje. Indya yanjye rero, umugani w'abaturanyi, indya yanjye urayibonye? Urayibaza iki? Reka twongereho akazoom bigaragare neza. Indya yanjye, hari ikintu mwabonye mwa Banyarwanda mwe, Banyarwanda, Banyarwandakazi, nakoresheje du spécial kirenze? Ndebera nawe. Ndora umbwize ukuri, hari ikintu wigize ubona kihenze nakoresheje mvuga ngo dore ngo cyari ikintu ngo turmeric, ngo sinzi, ngo tungurusumu, ngo sinzi ngo ibiki? Hari ibyo mwabonye nakoresheje? Nari ngiye kugabanyaho umuriro ngo utaba mwinshi, sibyo? Ariko reka ngabanyeho kuba mwinshi cyane bidashirira kandi twatetse neza. Dore n'ibiryo twaryaga mu cyaro mu mabaga yadutekeye i Kigali. Rero icyo ikirenze, ushobora kugateka gutya, ugakaranga ibishyimbo ku ruhande. Ewana, byumutse, ukabitegura nabyo. Ubwo ugasanga abantu rwose turiye neza, twishimye, tunezerewe, mbese ntabwo ushobora kubyumva. Ikigaragara cyo, iyi ni indyo ishobora kujyana n'ibiryo birenga bitatu ushobora gutegura ku meza. Kandi bidafite ibintu by'ibikabyo. Cyane cyane. Ibintu by'ibikabyo pe. Naberetse ibyo nakoresheje, nta kindi de spécial nakoresheje cyane rwose. Banyarwanda, Banyarwandakazi, ni muze hano kuri Sine TV. Reka dupfundikireho gatoya kugira ngo mu kanya duhite tubyarura, tujye kubishyira imbere y'iki, y'amashati n'imipira twambaye. Cyane cyane, nicyo navugaga, nibaze bige ni gute ushobora guteka agatoki kawe, agatoki keza karyoshye ku giciro gito, ibiro 2 byawe, inyanya zawe z'ijana, inyanya zawe z'ijana, igitunguru cy'ijana, puwavuro z'ijana. Ibi ni ibiryo wateka mu gitondo uvuga uti: "Reka mbifate, mbibanze mbirye, mbifate nka breakfast." Breakfast. Yes, ntabwo ndi bugaruke vuba mu rugo. Ibi ngibi byakwiriza umunsi. Kandi ukirigura umunsi wose Kandi ukiriza umunsi ukomeye, umeze neza. Umeze neza cyane. Umeze neza se ahubwo gusa, umeze neza. See the food. Sine TV Show urateka. Sine TV Show, tubashishikariza kuguma gukora subscribe, share and like kugira ngo uzagende ubona ibiganiro byacu uko bigenda bikurikirana umunsi ku wundi. Nkagira mbabwire ngo ibyo biryo nawe utambeshye kuko wabiha amanota angahe? Amanota kuri aha ngaha ubwo ngubwo? Ntushaka ushyire ku 10 tu. Ku 10. Wowe gusa ku 10. Pe, sindabirya ariko byahumuye. Ku manota yanjye, ko bishobora kuba ikibazo. Ubuzi noneho nazemo agasenda. Ngiye gutanga amanota, ko bishobora kuba ikibazo. Bana mukunda agasenda. Ibaze mvuze 12 ku 10, ibyo bintu abantu babyumva ute, babifata bate? Ubaye amanota y'umurengera. Ewe basi, ni 10 ku 10. Aha noneho rero ubu ngubu twemerewe, cyangwa se nemerewe kwarura. See the Please food. See the food, my friend. Oh. Ariko ye sine niwe muntu wanjye, abandi bose babona beshya. Reka nze mbitesitingeho tu, ntabwo ngera na n'undi wese bifatemo hariya neza ntuje. N'undi wese rwose washaka ko tekera agatoki kameze gutyo katarimo udusukuronyone twinshi, twamuha ikaze. Harya ngo uba muri Amerika, uba China, eh? Kuki? Uba Japan, gerageza uteke iyi ndyo, ubundi urambwira nyuma muri comment n'iki wumvishe. Ntakubeshye, si uko natetse, si uko natetse, kandi mbisubiremo. Sinifuza n'umuntu waba urwaye, ariko ngewe nimwumva ngo narwaye, inshuti zanjye mwahunze, uzaza kunsura azaze antekere kano gatoki, ko nzaba ntafite imbaraga zo kugateka. Noneho akareba. Ako uburyo kagaragara kanatera appétit. N'umurwayi nkeka ko rwose adafite appétit, ni ibintu byamworohera pe kuba yakarya. Ndabashimiye ko mwaje tugafatanya guteka igitoki mama yajyaga antekera. Iyo mvuze ko ajyaga akintekera, bisa naho bitaryoshye kubera ko binyibutsa byinshi, ariko niyo mahitamo nyine y'Imana, kuko ntabwo twaharira n'Imana, kuko ubushake bwayo ngo burasharira. Ariko nkatetse uno munsi kugira ngo nongere niyibutse ukuntu nyine twajyaga tuva ku ishuri, akavuga ati: "Natetse agatoki," nkasanga ari akangaka, cyangwa se agateka ndi mu rugo nkabona kameze gatya. Rero bantu mukunda, mukurikire Sine TV Show, ibiganiro, mukurikire TV Show ukuntu ateka. Donc inzira yanjye yose ya Sine TV Show, mumforowinge, mukore share, mukore subscribe, donc mutibagire no kurayikinga kugira ngo. Ibiganiro byacu bijye bibageraho buri munsi kandi neza. Ibiganiro ni akagaruka rero, ntimuzigera mundambirwa kuri Sine, nanjye sinzigera mbarambirwa, ndabakunda. Mwah. Ciao ciao. Ciao.